banyarwandakazi muraho Chris Yeza kuzwe nkuko dukomeje kubyemeza kubera abavandimwe bacu mu gihugu cy'u Rwanda urungano bari kungoyi kubera ko hari bamwe mu banyarwanda agatsiko gato k'abantu baki kiyemeje kubaho abandi bakabaho bakoma amashyi badafite uburenganzira bwo kubaho badafite uburenganzira bwo kugira uruhare kugiza by'igihugu. Muri abo rero uyu munsi none reka mbere kutangira itumubwire ibyo tugiye kuganiraho hari message ngiye guha umuryango wa Kagame, harimo Ange Kagame, harimo Cyomoro nabo bana bose bavukana. Uyu munsi none n'abana bakuze bakuru bazi guhitamo icyatsi n'ururo kandi bumva amateka. Cyo turi bubwo ikindi kandi zofite akamaro ka politike nakaye. Ubindi turi buvugeho ni ukuvuga abanyarwanda mu nzego zitandukanye bafite ibikomere bitandukanye. Iyo mvuze abanyarwanda haguma avuze abahutu uyu munsi none biciwe bataribukwa batara uburenganzira bwo kubivuga. Abahutu bakirwa mu gihugu cy'u Rwanda nabavuga ko se na ba nyina bishe abo ngabo bagisha, ariko abandi bana b'urubyiruko duhereye kuri yo abashingacumu ba Gilbert Shyaka Gilbert na Emile n'abandi na Bakarasira Aimable n'urundi rubyiruko rwinshi rutaravuga na ba Diane Ishimwe. Abo bana b'u Rwanda ntibafite uburenganzira bwo kuvuga, bafite uburenganzira bwo guhaguruka agaciro rwababyaye iyo bavuze babita ko bafite ingengabitekerezo ya jenoside kubera ko baharaniye uburenganzira bw'ababyeyi babo. Abo ni bamwe mu banyarwanda bagifite ibikomere. Hari n'abandi batutsi nabo barokotse jenoside yakorewe abatutsi bari gutotezwa nka bariya Bakarasira batoneye Nyungura n'abandi nabo bari ku ngoyi ba Diane Rwigara. Abo bose ni abana b'u Rwanda bari gukorerwa iyicwarubozo. Hari n'abandi banyarwanda baturutse mu bice bitandukanye bya mbere ya jenoside yakorewe abatutsi, baturutse Uganda, baturutse Burundi, baturutse Congo, bari barahunze kuva 1959 babaye mu buzima bw'ibikomere, baba mu buzima bw'ubufungiro cyekeza kugira abana babo bamwe abana bo bafata imbunda bafata intwaro kuko politike y'icyo gihe babonaga ko ibaheza. Abo nabo ni abanyarwanda bafite ibikomere. Iyo mvuga u Rwanda ntabwo mvuga u Rwanda rw'ubwoko, ntabwo mvuga u Rwanda rushingiye ku mateka y'abantu bamwe, ndavuga u Rwanda umunyarwanda wese azibonamo. Hanyuma y'ayo mateka y'amacakubiri turimo yo kuryanisha abanyarwanda babakubitanisha imitwe kubera inyungu z'abantu batageze mu ijana, kubera kugira ngo Kagame wakoze ubwicanyi bw'indengakamere akarenga ku bwicanyi yakoze agakora nabo batahanye bafatanyije urugamba akabica akabagira abakene abandi akabaca imitwe. Iyo politiki imeze gutyo ntabwo ireba ubwoko bumwe, ntireba aba cyangwa ngo isigaba, ireba abanyarwanda bose. Niyo mpamvu iyo mvuze mwese mbakoraho kuko muri abanyarwanda kandi ibibazo by'abanyarwanda birabareba. Ikindi kandi nubwo ibikomere by'amateka atari bimwe bitakorewe mu gihe kimwe, ariko ayo mateka mwese nzi ko mubabaye, nzi ko ari uwaturutse Uganda wiciwe ababaye, nzi ko ari abaturutse Burundi bahejejwe bambuye utwabo bababaye, nzi ko nka Joel Mutabazi wafashije Kagame akamurwanirira akamurinda uyu munsi none abana bibabaye mu by'ukuri kubera agatsiko inyungu za mafia. Yo igihugu cy'u Rwanda kuko tumaze iminsi tubona ko igihugu cy'u Rwanda kigize ku rwego rwa mafia. Mafia nta nshuti igira, mafia nta muvandimwe igira, mafia usibye umuryango n'abana be abasigaranye nabo barebye nabi babica, ariko mafia nta nshuti igira. Bivuga ngo rero ibikomere turimo uyu munsi none bireba abanyarwanda n'abanyarwandakazi bose. Mbere rero kugira ngo mpe message umuryango wa Kagame, ngire abo bana Cyomoro Kagame, Ange Kagame, Brian Kagame n'uriya wundi sinzi uko yitwa, babwire ko uyu munsi none murakoze muri abasore. Ibibazo by'u Rwanda muri kubireba, muri kubona ibyo amahanga ari kwandika, ibyo abana b'u Rwanda bari kuvuga. Ugize icyo avuze bavuga ko ngo yakoze jenoside yakorewe abatutsi, ugize icyo avuze bavuga ko ngo afite ingengabitekerezo ya jenoside. Mwagize amahirwe ko jenoside yakorewe abatutsi ntacyo muyiziho, nta n'umwe mu muryango wanyu haba so haba nyuko cyangwa uwo muvukana wapfuye azira jenoside yakorewe abatutsi. Mwatashye mu gihugu cy'u Rwanda muraza mu so na nyoko bicara mbakijwe n'amaraso y'ababyeyi bacu y'imiryango yacu. Uyu munsi none murakuze muri kubona uburyo community y'abanyarwanda ihangayitse, so ari gukubita ari gukora iyicarubozo urubyiruko, muri kubisoma muri kubirebera. Iyo tuvuze ngo urubyiruko rimuhaguruke, namwe muri muri urwo rubyiruko, ariko nimudashaka kwitandukanya na so mugahitamo kugundira ubutegetsi, mugahitamo
gukomeza gushyikira so mu mafuti. Ahari namwe mwazajya muri kino gihe uno muhungu Habyarimana Bernard Habyarimana arimo kuvuga abwira Matata ngo cya gihe wavugiraga abantu barengana twagira ngo uratwanga, ariko kuko bibagezeho Matata umunsi none ari kubavugira mwe muzavugirwa nani. Mureke mbanze bahere inojwi y'umuhungu witwa Bernard Habyarimana mumwumve aho ari kuvuga ati Matata burya twagira ngo uratwanga. Icyo abanyarwanda bazize ni ukwiga. Akoze Freeman kumva ijambo kugira ngo nsoze ikiganiro nanjye. Ndabashimira cyane, ndashimira abatumirwa Joseph Matata warwanye intambara kuva kera. Ngewe ndavuga akantu gato, kera Matata nkimubona nyine bavugaga yavugaga ibintu bitagenda neza igihe papa yategekaga u Rwanda, buryo mbere numvaga ari umuntu nyine utadukunda, ariko nagiye mumenya buhoro buhoro mbona ni umuntu duhuje intambara y'ukuri, intambara y'urukundo. Rero ndagira ngo ushimire cyane rwose Joseph Matata kuko wafashije abantu benshi. Akazi gukora ni ngombwa, turagakeneye twese. Abanyarwandakazi, uyu ni umuhungu wa Habyarimana witwa Bernard Habyarimana uvuga uti cyagiye papa wacu yategekaga twabonaga Matata uburyo arwanya akarengane, tukabona avuga ibitagenda mu gihugu cy'u Rwanda, tukagira ngo yanga papa wacu by'umwihariko. Ntibigeze bashaka kumva ibyo Matata yavugaga, ahubwo bo bumvishe ko abanga. Uyu munsi none kuko uwo muryango uri mu bibazo, uyu munsi none ukaba uri kurengana, Matata bicayemo, Matata barwanyije, Matata babonaga ko abanga. Uyu munsi none abicayemo arimo kubavugira. Byagakwiye kubera isomo umunyarwanda uwo ari wese, tukareka kwikunda, tukareka kwirebaho, kuko ibibazo bitaturiho cyangwa tuguwe neza, ejo ninde uzi arinde uza kuvugira. Uru ni urugero rwiza rwa bano bana ba Habyarimana bari mu kaga bakeneye ko abanyarwanda babafasha. Kandi ngo no kubabwira nabo ngo baze bafashe abandi, bafashe bakarasira bari kurwana y'ihundura, bafashe ababyeyi abantu bari gusenyerwa, mwe nubwo mwugarijwe ariko muri ahantu heza mufite ubuzima. Ndabwira bano bana ba Kagame rero, muryango wa Kagame, mwe mufite so uyoboye mafia, agatsiko ka mafia ukindabuye abanyarwanda kugeza ku rwego asenyera abanyarwanda, abana b'u Rwanda bakangara mu rwababyaye. Ange Kagame, Cyomoro, Brian nawe wundi simbizi, mwe mwese mwabonye uburyo so yasenyeye abantu bakangura. Igisubizo yaravuze ngo n'ibindi biguraza bigakoresha karitiprari. Mwabonye uburyo, mubona uburyo so ikintu cyitwa itangazamakuru cyose yagifunze. Mubona uburyo so ashimuta abantu, bangaho ba Innocent, Bahati Innocent aravuze, ngaho abayoboke ba Victoire Ingabire baravuze. Iyo ni imiryango ifite ababyeyi, ifite abana babyaye nk'uko mwabyaye. Ino message irabareba, soit muzakomeza mwicare ku maraso y'ababyeyi bacu, y'imiryango yacu, cyangwa se muzahitamo kwitandukanya n'uwo so w'urukozasoni urangije abanyarwanda. Mumubwire inama, mumubwire ngo kubera abo turi kubyara. Nabonye uwitwa Ange Kagame yarabyaye afite umuzukuru. Utekereze ko uyu munsi none ubuzima wicayemo ejo bishobora kuzahinduka. Bano bana ba Habyarimana ntabwo bari bazi ko mu 1994 ku itariki ya 6 ubuzima bwahinduka, amateka yarabihindukiranye. Namwe rero niba mushaka gufasha abanyarwanda, mukamushaka gufasha urubyiruko, mugomba guhindura impinduramatwara, ntago muhejwe, birabareba kuko muri abanyarwanda. Ariko rero mutaje mwifatanye natwe, mubwire iyo ako gatsiko ka mafia kayobowe na so na basuwanyu, ejo ntago uzi icyo buzakibucyana. Iyo yari message nababwiraga, nabahaga. Nabonye ejo Ange Kagame bivuga ngo sinzi ibyo nabonye yandika ku gihe ngo ukuntu umwana akura, ngo ukuntu umwana ashobora gukura neza yateke. Ange Kagame warabyaye ufite umwana, wabwira umubyeyi wa Kangondo basenyeye umunsi none kwanga, wamubwire ibyo ushobora guha umwana atari. Umwana yakura neza adafite aho aryama, iso yamusenyeye. Umwana yagira imbereho myiza nta ufite ari buryame bamushimutiye se,
ngo ibyo uzagenda ubibwire Boniface Twagirimana, bamwe muri bari ba Victoire Ingabire, ibyo uzagenda ubibwire bariya abana ba Joel Mutabazi ntibakoranye na so. Ino message ro namwe birabareba, nimwe muzahitamo, icyo mugomba gufasha abanyarwanda ko twese tururungano. Ntago mufite uburenganzira bwo kubaho neza tutabayeho, ntago muruta abandi banyarwanda, ntago muruta undi muryango, nta muntu n'umwe muruta, muri nkatwe. Iyi ni message mbahaye. Ikindi kandi mwa muryango wo kwa Kagame, mwa rubyiruko mwe rungana, kuko nabwiye ko umunsi none mukuze, muzi gushishoza, mutekereze ko ejo mutazabona ubavugira. Bano bana ba Habyarimana, ntago Habyarimana yigeze agera ku rwego nk'urwo so agezeho. Ari mafi, ni mafi mu gihugu cy'u Rwanda, ntago ari mu karima ke. Nizere ko muri bwumvira aho ngaho. Niba mushaka kutazasiga inkuru mbi umusozi, mudashaka kuzaba akabarore, mubwire abo gatsiko kabakikije muri kumwe nako mukorana nako, swat mufashe urubyiruko, muza dufatanye guhindura impinduramatwara, cyangwa mu minsi 2 cyangwa 3 ntabwo tuzakomeza kubyemera, kuko u Rwanda si urwanyu. Ndumva message kuri mwebwe nyirangije, kuko namwe birabareba. Ndizera ko ababagira hafi babibabwire. Nta mwana uruta undi, mwavutse nk'uko twavutse, mwabyawe turabyarwa, mwavukiye, bamwe bavukiye mu buhungiro, abandi bavukiraho simbizi. Uko nyoko yatwise niko natwe badutwise. Kutubwira ko dufite ingengabitekerezo jenoside cyangwa twayunze, namwe nibaza ko mwayunze kurenza abandi, mwonsa amaraso y'abanyarwanda. Uyu munsi none mwicaye mu bukire bw'amaraso y'abanyarwanda, y'abakongomani n'abanyarwanda. Ubwo bukire mufite ntabwo ari ubwanyu, ni amaraso y'abanyarwanda, ni amaraso ya se wa Karasira, Claver Karasira, ni amaraso y'ababyeyi ba Kizito Mihigo, ni amaraso ya Kizito Mwishe, ni amaraso ya Boniface Twagirimana, ni amaraso y'abanyarwanda bose iso amaze gukongora, kwica, gupfobya, gukuraho utwabo, ngo kugira ngo badakora politike ntabwo ari y'abanyarwanda, ntabwo ari y'umuntu umwe, ntabwo ari y'umuryango umwe. Nizera ko abo bakikije ari bagera bakabibabwira, bakabwira ko twese turi bamwe. Reka rero niharangirize. Abanyarwanda bamwe bigize ngo abanyabwenge, gusigaye uvugana umujinya, gusigaye reka sinakubwira ngo protokole y'amagambo. Abari bunyumva hano hasi, benshi muri mwe nta n'umwe udushugumo, ngira urukundo. Amagambo mvugana umujinya kuko mbabaye. Mwe niba mufite abana bari hano kwiga i Burayi, muri kurya muri kunywa, yaba ari umwana wawe wa Kangondo uri kubona uri kwanga, wasenyewe udafite ari burambi kumusaya, izo mvugo ntiwazikoresha. Ntabwo wavuga ngo usigaye ufite amagambo ngo akarishye ngo ari wowe basenyeye, ari wowe basimukiye umwana wawe, ari wowe bari gukubita agafuni. Kuko abavuga ayo magambo nabice hano zabaye, bigize abanyabwenge, bigize abahanga, ngo bigize abasesenguzi ba politike. Nababwira ko mwe mwese mwakoze muri leta y'u Rwanda. U Rwanda abanyarwanda ntabwo barabona abanyepolitike bashoboye gukora politike mu gihugu cy'u Rwanda. Ntabwo turabona abayobozi. Twagiye tubona ba Rusahuranda, twagiye tubona abicanyi, twagiye tubona abikunda. Kuko uyu munsi wa none mwe mukuze muri aho ngaho mucaracara aha ngaha, nimwe mutugejeje aha ngaha, nimwe mugejeje aha ngaha urubyiruko, kuko mwahisemo kwikunda no kutareba imbere cyane. Ntimukaze no kutwigisha politiki, kuko na mubwanyu ntacyo mwakoze, n'uyu musore ntacyo muri gukora. Mureke urubyiruko rugari twikorere ibyo dushaka. Kandi ikintu, agafuni kakuri ku mutwe, ari gukubita agafuni kugira ko bagiye kukwica, watuza. Ari umwana wawe ari gukubita agafuni, ari ukabona ukuntu Karasira ari kumutesha umutwe, bamugerekaho jenoside, ngo bari gupfobya jenoside yakorewe Abatutsi, ukagira ngo harurushe Karasira kumenya iyo jenoside ari ngo bavuga ko apfobya. Watuza. Ndakubaza uri aho ngo muri komati bw'unyuma, watuza. Gwagaho kari kundiro karahandurika. Niba kubera ko nta mpati ufite, nta rukundo ufite, uri aho ngaho uricaye, uraturamye, reka sinakubwira ngo wigize umuhanga, ntuturushe ubuhanga. Ariko ibihe turimo
ntabwo Kagame duhangana ne mu buhanga kuko Kagame arica, Kagame afite agafundo, Kagame afite imbunda ari kurasa abantu, Kagame ari gukinapa abantu. Ntabwo rero igihe tugezemo ntabwo ari cyo gusoma ibitabo, nicyo kureba uburyo twakoresha imbaraga zishoboka. Dufite umujinya kuko turugarijwe n'agatsiko, turugarijwe na mafia, turugarijwe n'agafunika ariko turi ku mutwe, turugarijwe n'ubukene. Niba we wariye teketse ko mu gihugu cy'u Rwanda hari abantu. Ubwo rero amagambo make cyo tubasaba ni ibitekerezo, ni inama, n'icyo twakora. Tarava kuri icyo ngicyo ejo narababwiye ngo mujye munyoherereza intore zose, mujye ibyo nzazikorera ntibibareba, iby'intore nzazikora ntibibareba. Umuntu uzi ko ari mu bihugu byo hanze avuga ko yahunze leta y'u Rwanda cyangwa avuga ibindi, ibyo nzabakorera ntibibareba. Munyandikire mu meseve yabo, mu mateka, mu mamazina mubwira aho batuye, ibindi ntibibareba. Niba tuhanganye na systeme yica, guhangana na systeme idutera ubwoba, ntabwo bazaza kudutera ubwoba natwe aho turi hano. Ntabwo bazaza kudutera ubwoba kuko bahisemo gushyira inda zabo imbere, bagashyiramo gushyira ibifu byabo imbere, bakarebera akarengane kari gukorwa mu Rwanda, aho abana bari gushimutwa, aho abantu bari kwicwa, aho ubukene bwugarije, kuko abantu babiri cyangwa batatu bagomba gukira bakabaho. Abo ngabo ntabwo bazaza kudutera ubwoba ngaho. Ndababwiye ngo burya sinone sinzi ngo niba utaruzi gufata kudakano yarabwirijwe. Kano gasuzuguro k'abantu muri FPR babicanye ndakarambiwe, abanyarwanda bose barakarambiwe, urubyiruko rurakarambiwe. Turashaka kubaho, turashaka kubana, turashaka gusangira ibyiza by'igihugu. Kubana hari bamwe bakize bigiza abakire ku ngufu, abandi bakagenda bacacara badafite uburenganzira bwo kubaho, abandi bakirirwa barakonta amahistwari y'abandi nk'aho hari bahaye kuvuga amateka y'abandi. Ibyo turabira bana b'u Rwanda, amateka y'u Rwanda n'abanyarwanda twese dufite ibikomere, twagize ibikomere mu bihe bitandukanye, mu buryo butari bumwe, ariko twese ni ibikomere. Amateka Kagame ashaka bavuga nabo bicanyi be, nabo bamuriki, nabo ba Maître je sais pas quoi, ba Honorable Christine, bafite ingengabitekerezo, bafite gutandukanya abanyarwanda. N'utavuga bimwe nk'ibyo ayo magambo abiri, nuva ngo cyuzuza buri mwanzi w'igihugu, peu n'importe aho waraturutse. Nuzi uvuga nka Dr Karimba uvuga ndashaka kubanisha abanyarwanda, gukora politiki ishingiye ku rukundo, ishingiye kubanisha abanyarwanda. Icyo gihe mwabonye byose bamugirika bavuga ko ari umujura, yasambanye, ibintu nk'ibyo. Mu by'ukuri u Rwanda rwo hambere sinwifuza kuko abanyarwanda bose batari barurimo, sinifuza n'u Rwanda rw'uyu munsi wa none kuko abana b'u Rwanda nabo bahejejwe. Nifuza u Rwanda twese tugerageza uburyo twareba ku tubana. Bana b'u Rwanda birashoboka, kubana birashoboka. Kabone n'uko mu gihugu cy'u Rwanda turi abakene, ariko muri duke dufite umuntu atakuka mutabara. Karasira yavuga ati ababyeyi banjye barishwe bicwa n'aba ngaba. Hakabaho iperereza, hakabaho ubutabera, hakabaho guhumurizanya, hakabarega no gusubana imbabazi, hakabaho no gusubana imbabazi kuko tuke byarabaye, ariko tubabarirana. Ndifuza u Rwanda ntabona umuntu ari mu buzima bumeze nk'ubwo mu cyogajuru abayeho neza akize, umwana wa Kangondo ari mayibobo ari gusabiriza. Kubaho ufite ubuzima bwiza, kubaho ufite bya mirenge, ku ruhande rwa hari umwana w'umukene bikumara iki? Kubaho ukize undi ari gutindagaga, kubaho umuntu umwe asenyerwa kuko ari umukene bikumara iki? Kubaho kuko wenda wagize imana ukabonye umwenda wo kwambara wakarabye ufite isabune ntiyi, wenda njye nagize imana mbona isabune, undi kuko yagiye kwikorera amakara ku muhanda bikaba icyaha, bikaba rwose intandaro yo kugufunga. Urumva bikumara iki? Tubayeho mu buzima dufite, umuntu wese mu bushobozi afite, twagiye natwe twabona ubushobozi tugafashanya, tugasangira duke dufite, hari amahoro arenze yanyoye, hari ibyishimo birenze, hari ukurenza ko umunyarwanda kurenza uko nguko. Tugakora politike, abanyarwanda bakora politike idashingiye ku turere, idashingiye ko haturutse Uganda, idashingiye ko haturutse Burundi, idashingiye ku misaya, idashingiye ku burebure bw'izuru. Ngo urebe izuru rya Karasira n'uwanyuze urebe irya Ange. Ibyo byose umuntu ahitamo amazuru meza ari izuru rya Ange Kagame n'izuru rya Karasira, yose ni amazuru, ariko noneho reka mbivuge Kagame mu Karasira afite imisaya myiza, afite izuru ryiza.
murangica hasi kubivuga nuvuga ngo tugakura ubuzima budashingiye ku ndeshyo, ubuzima budashingiye uko imisaya ihagaze, ubuzima budashingiye ibitekerezo bibi bitandukanye abanyarwanda, nk'ubu kuza kwandika hano muri komansi bavuga ko ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa ukavuga ko nonsi amashyaka y'abajenoside. Urumva mu by'ukuri hari igitekerezo kizima uvuze, usibye kuba ngende kwamagana akarengane, namagana agahinda, namagana gupfobya abana, mu by'ukuri hari ikibivuze. Bana b'u Rwanda rero birashoboka, ntabwo nifuza u Rwanda rwo hambere, nta nubwo nifuza urw'ubu, ndifuza u Rwanda abanyarwanda babanamo bakubahana, buri wese mu mateka ye, buri wese mu bikomere bye akagerageza kubaha undi. Kandi ntabwo nifuza abakora politike bashingiye kuri politike y'inzigo, politike y'urwango. Iyo politike y'urwango ishingiye ku nzigo, ishingiye ku kwihumura kwayibayemo, tuyirimo itugejeje ahabi. Abanyarwanda igihe kinini bakoze politike ishingiye ku nzigo, iyo politike umunsi niyo itugejeje ahabi, aho abanyarwanda batagishobora kubana, aho abanyarwanda batagishobora kugira aho bahuriye. So ndizera ko bishoboka bana b'u Rwanda, mu nzego zose za leta murimo, mu bice byose murimo, aho mwaturutse hose, uko mwakuze, mwese murakenewe mu buryo twikiza kano gatsiko k'abicanyi kadutegeka amagambo tugomba kuvuga no tutagomba kuvuga, katushyizeho ingoyi. Kuko umunyarwanda uwo wese, haba muri bana bakorana na FPR, haba mu batayikorana nabo, twese turabizi ko turi ku ngoyi. Nta munyarwanda wishimye, n'abana birirwa bagendagenda biyambuye ubugabo bakambara ipantaro gusa, ariko ubugabo bwaragiye ngo ni ambasaderi sinzi ibyo bariya bo. Mwana yanjye, dukeneye abagabo bakora politiki, dukeneye abagabo nyabagabo mu gihugu cy'u Rwanda, dukeneye abantu bahagarara ku ijambo, dukeneye abagabo b'abanyabwenge bafite ubwenge ariko bafite n'ubumenyi. Hari ukugira ubwenge ariko ukagira n'ubumenyi, ni ibintu bibiri bitandukanye. Dukeneye abantu bameze nk'abo, abantu batikunda ko bakunda abaturage. Dukeneye ubutegetsi bubuza abanyarwanda, dukeneye ubutegetsi buhanisha abanyarwanda. Ntabwo nkeneye u Rwanda rwo hambere ngisubiremo, ntabwo nkeneye u Rwanda rw'ubu ngubu, nkeneye u Rwanda rushya ruzatuma ibice byose by'abanyarwanda babana kugira ngo bahuze. Ubwo rero turi kurangiza, nababwiye ko nzajya mbasigira nimero yanjye kugira ngo turebe aho twahurira. Ikindi kandi ndabasaba kugira ngo mujye muma ibitekerezo byubaka byashobora gutuma abanyarwanda n'abanyarwandakazi babana. Ndi kurangiza kandi ndababwira ko Karasira dukomeze tumutabarize. Uyu munsi ntawe uzi aho Karasira ari, ntawe uzi uko bamufashe. Gusa ejo nabwiraga ko umuntu yanyandikiye amakuru ambwira ko Karasira ashobora kuba yarakoreye iyicwarubozo. Murabizi ubundi Karasira afite sante iri fragile, afite ikibazo cya depression kubera amateka ye mabi, kubera kumubuza kwibuka be, kubera kumubuza kuvuga, bamutera ubwoba, bamuhamagara kumubwira ngo bakorane akanga bikamunanira, bakomeje kumutera ubwoba no kumukorera iyicarubozo. Ngo mu by'ukuri rero twizeye ko Karasira n'abakoko bataramwica, akaboko ko bari kumwondora kugira ngo azaze imbere y'ubutabera, ikirwa butabera. Ikindi kandi bakaba bari gushaka kumwemeza ibyaha kugira ngo azaze asaba imbabazi, namara gusaba imbabazi ngo arebe ko abanyarwanda bamubabarira. Ibyo byose rero ni amakuru dufite. Icyo dusaba leta y'u Rwanda ni ukugira ngo kwica abanyarwanda iyicarubozo turabirambiwe. Turashaka abayobozi beza, turashaka ubucamanza bushingiye ku itegeko nshinga, ubucamanza bushingiye ku mategeko. Abanyarwanda turari kandi turashoboye, rungano turi mu mpande zose z'isi, dufite ubumenyi butandukanye, dufite ubushobozi butandukanye. Bano banyepolitike, bano basaza bagiye kuducamo amacakubiri turiyana. Nizera ko umuryango wa Kagame n'abana be, umuryango wa Kagame ibintu bibazo by'abanyarwanda birabareba kuko namwe murakuze bihagije. Intambara turimo murazibona, muri urungano, muri urubyiruko. Mufashe rero abanyarwanda n'udashaka kuzaba akabarore, cyangwa namwe muzasubire muri ano magambo y'umuhungu wa Habyarimana, Bernard Habyarimana avuga ati matata buriya kera narakubona nkagira ngo uratwanga, mwe ntabwo nzi ko muzabona ubatabariza. Metero mbahe nimero yanjye, nta kindi ndifuza ibitekerezo byubaka bishingiye ku muntu n'inama, kandi ndetse n'uwajya agira amakuru yajya yaduha. Reka mbahe nimero yanjye, ni ikimenyetso cyo guteranya 33 6 21 99 19 ikimenyetso cyo guteranya 33 6 21 99 19 Ikindi kandi nabwiye ko izo ntore zicaracara zigambiriye kuza kutugambanira. Muzimpe ntabwo icyo dukoresha bibareba. Icyo nzi cyo nuko tutazemera guterwa ubwoba na hano turi, cyangwa ngo baduce mu bice, cyane cyane ko bigenje bamese kamwe, bamenye ko bakorera Kagame, bajye mu gihugu cy'u Rwanda
cyangwa baje nka bino bihugu byo hanze kuko basimbutse ubugome bwa Kagame cyangwa baje kwishima hejuru y'abanyarwanda. Ibyo rero tugomba kubafatira ibyemezo. Nabwira ko burya atari buno kandi ngo umugabo arigira yakwibura agapfa bitewe n'ibikomere byinshi bikomeje kudutera n'agahinda n'ubugome. Abanyarwanda benshi turarambiwe, turifuza u Rwanda abanyarwanda bazabanamo. Birashoboka rero nimubidufashamo, birashoboka rero nitubigiramo uruhare, birashoboka rero nitukomeza kwanga akarengana aho kava kakagera, kubera ko akarengane no kurebera nibyo byatugejeje ahabi. Bana b'u Rwanda rero turi gusoza, munyemerere twumve indirimbo umuntu nyamuntu ngo umuntu ni impunzi. Menyera ukamenyera ko umuntu ari impunzi, umuntu umuvandimwe wawe ukamufata nk'undi, wabona ubabaye ukamufata nk'undi, wabona Karasira ababaye ukamufata nk'undi. Bana b'u Rwanda tuzubaka u Rwanda rwiza. Bo turi kuvuga rero kandi noneho sinzi umuntu yandikiye message umubyeyi ari kumubwira ati dukomeze dutabarize Gilbert Shyaka. Tunavuze kandi kuri Emile n'abana bakeneye ko tudufasha n'abandi nk'abo ngabo. Hari na mwarimu watanze ikiganiro ku Muravyo nawe uyu munsi noneho uvuye ku kazi. Nakwifuza ko abanyarwanda bamuba hafi kandi bakamufasha. Imana rero ibankundire, nifuza urukundo mu banyarwanda, nifuza ko abanyarwanda tuzongera kubana, tukabana tutihishanya, tutikangana. Byose birashoboka. Nifuza abanyapolitike bazahuza abanyarwanda, batazabaka u Rwanda rwo hambere aho bamwe batarwibonamo, cyangwa baka u Rwanda rw'ubu ngubu aho bamwe bari mu bwoba, mu makimbirane, mu bwicanyi, mu guhekurana, ahubwo tuzubaka u Rwanda rushyashya abanyarwanda twese twibonamo. Murakoze. Imana ibankundire. Umuntu ni nk'undi, aho umuntu yavukiye ntabwo yahisemo.